Nyabutarure, ihangane, kuba wabuze umutware wawe ni ikibazo gikomeye. Kadomoro nabikukora, namwe mwihangane, mwihangane pe. Muri guno mudugudu ubwo turimo, abantu ntabwo bakwishimiraga, ariko njye naraye ku gicaniro, naraye ku gicaniro. Ihangane. Sinakwihangana niyanga nganishijwe n'iki? Umurasa wanje namubuze. Nyabutare, ihangane, ihangane, ihangane. Mbabajijwe n'ukuntu ntazongera kubyara vuba. Nyabutare, oya, kubyara uzabyara, kuko abo kukubyaza barahari. Mbabajwe n'uko kandi nta muntu wazongera gutakira. Nyirabutaro, Nyirabutaro, ihangane. Mu dufaranga duke nzajya ndakorera, nzajya ndagenda ndi kuduhuza, urebe ko warera bano bana. Ntabwo ndi umuntu mubi pe, sibyo? Kadomo, Kadomoro, Kadomo, mwemuretse, mwemuretse. Kadomoro, mwihangane, Kadomoro, mwihangane. Ceceka, abana banjye ntabwo wamukuramo kuririra se, kubera ko yajyaga arabazanira ibiteri bya buri ku mugoroba. Nyirabutaro, mwihangane, mwihangane. Ikintu kiri kumbabaza ni ukuntu yasize yemerewe gukora kuzamugurira ya phone. Oya, mwihangane, bana buretse bikoko, rihangane, buretse bikoko, bikoko, buriya ubwenge. Nyirabutaro, bano bana bari kumbabaza pe. Ahubwo si bo ntibarapfira mu maboko, ntibarakurikira se. Aba bana bari bagiye kubatizwa. Nzabarere nzabarere gute ibyo? Nyabutare, Nyabutare, ihangane, ihangane. Aho Nyabutare, ihangane, umva utuje neza, egeze iyo nkoni ku ruhande. Nyabutare, ihangane, we ihangane, mbateho, nta kibazo, mbateho, mbateho kugira ngo wumve utuje. Mbateho, nta kibazo, Nyabutare. Kadomoro, Kadomoro, mwihangane, nzafasha nyoko kubarihira. Mwari mugiye no kubatizwa, n'imyenda nzayibagurira, ariko mugire umutima mwiza. Bikokora, mwihangane, si bino bintu Ceceka, biri ndi mu kuba. cyimbo cya isikosha. Papa, ejo bundi yari yambwiye kazajya muri egisipo. Oya, ihangane, bikoko, mwihangane. Nyabutaro, ihangane, ntabwo ibibaye, ihangane, ni ukuri pe, ndikura nicyo navuga. Mwiriwe muho basubira banyura. Mwiriwe, mumeze mute? Ngo wifungiranyije mu nzu mbese? Mba nanaryamye kubera utuntu mba ndimo. Umeze uteze? Meze neza. Ndakubona. Wabaye mwiza. Sha mwiza, si ibyaye ko byanze. Isi Imana kuri ngo bagufashe neza. Ntabwo wabimenye? Ibigize kandi? Sha, umugabo wasize amezi 3 dutandukanye. Ubwo iki? Yego, ubu ndi iwacu sha, byaranze. Sha, Fura ngo warahukanye? Navuye nenda gupfa, umugabo yarankubise hafi kumwica. Sha, agiye uretse. Si fura, hawe uzibona iwawe gusa. Sha, niba nawe Ni ukwihanganira. Kuko ibintu byambayeho, umugabo nagiye kumureba musangana n'umugore, mvuze nibeshye ngo ndavuze, yarankubise, imyenda nayisanze hanze, nta nubwo ari kwa kundi ngo wahukanye ubishaka. Sha, Sha, fura rero. abagabo, man. Niba arakaguca inyuma ariko akanataha, ariko uzi umugabo ugenda akaguca inyuma none akanagenda agaherayo. None se ubwo yaratashye nisuze ngo nabimenye bigenze gute? Ni wa mugore duturanye, Claudine. Sinzi kariya katwakazi mu Claudine asha, wamvanye mu rugo, ubu ngubu ubu ndi iwacu nyine, nakundi. Mama, ihangane pe, none ko twese ariko tuzubatse, uzi ngo twese niko twubatse twishimye. Ni ukuba iwacu urabizi, ni ukuba uri guhiga icyo gukora bikanga. Biragoye noneho ubuzima. Ni ukuba iwanyu waramenyereye urugo rw'iwawe. Umugabo wawe twasangiraga pe, twari dufitanye imishinga myinshi yuko tugomba guteza ingo zacu imbere. Kuba ndi hano nanaharaye ni uko uru rugo rwe yarusize ambwiye ngo nzagerageze kumucungira ibintu byose, mbishire ku murongo, ntihazagire ikibura muri runo rugo mbaga, kandi nduhengamire kuri urwo ruhande, ndaharere gahengamira kuri njyewe. Nyirabutaru ihangane. Oya. Uretse Kadomo, uretse. Koko ya mwihangane. Uretse nyoka ari gusepfura uretse. Nyirabutaru. Uretse batwariye ku buriri atagira. Nyirabutaru ego kabanze ngo tware. Bikoko mwage ku ruhande, bikoko. Uretse Nyirabutaru uretse. Nyirabutaru tugende gake. Nyirabutaru koko. Nyirabutaru uretse. Umuryango. Nyirabutaru. Papa apfuye afite imyaka ingahe? Apfuye afite imyaka 55. Bikoko. Muri kubyumva ukuntu papa apfuye we. Uramenyereye kwitekereza wanjye biragoye gusa nyine wihangane ukomere ibyo nanjye pe aciye inyuma sinzi ko nabasha kwihangana yo kugira ngo meze mbe mu akora none birarutwa aho kugira aciye inyuma agedahereyo yagaruka ahange mana ngo ubundi no gupanga gushazashaka undi nivuga ngo ushaka undi mugabo ntabwo uriya twashura nese iwacu wenda abandi kuhakora iki ngayibaze nta kazi mfite ndabaho gute shomva ihangane gukomera mu rwa twese ariko ntari ubwo se wumeze ute we kuri kumike ya nanjye rero uje naringiye ugiye se kandi ntabwo uzi ko umugabo Nyirabutore yatabarutse se ngwiki umugabo wanjye niho yaraye ubu naraye ngiye kugerayo yatabarutse ryari ni mugoroba umugabo wanjye niho yabimbwiye ariko uza ariko mbwira ngo Simiyoni aramubwiye ngo uyu mugabo Nyirabutore yapfuye batabivuze nk'umudugudu se ntabyo narinzi no mu rugo wasanga ntabyo namenye ni umugabo yaje ari kubimbwira ni mugoroba nari ntetse ubu niho naringiye Kecu umva ngo ubwire bawice kuba umugabo wawe yapfuye ndibivuze ko abandi bagabo ari ibigwari sibyo Kecu umva ngo ubwire rero wowe ihangana numara kwihangana buno buzima turimo ni uguhomba ku babyengama ariko natwe nyine ndibivuze ko ndaza hano ngo mbe gucunga runo rugo rwa Damascene twamukundaga sibyo Damascene yari inshuti yanjye nabariya abana bawe kuba bari kuboroga hariya ni ukwihangana ukumva umeze neza wanje gitorotoro Damascene aragiye we oya ihangane buriya reka nkubwire abantu bakuze ngo umuntu ukomeye udakomeza kubabara abantu bakumva ko wabaye ikigwari umva ihangane erega unaracyari agakobwa gatoya ntabwo ugeze igihe cyo gusaza ku buryo wobura umugabo yewe mukecuru umva nkubwire oya wowe oya zana kano kaboko kawe ngwere nibyo biratuma utuza reka ihangane wenda mbe ngiye kuvuga ijambo ribi sibyo kuba umugabo wawe yabuze nibyo mbe ngiye kukubwira Damascene twarabanye Damascene yazaga kunzura tukaguzanya Damascene twakomeza kubuvuga we nyine ihangane Damascene ngewe arwaye twaraganira arambwira ati mbagwe wowe ndi umugoyi ndakwizeraga uri umuhungu wanjye twarakuranye ningira ikibazo ngagira ngava no mu mubiri uzite ku muryango wanjye niyo mpamvu nanjye wabonye ndi hano niyo mpamvu wabonye ndigeze ndaha tukimara kumushingura nahabaye n'amafaranga gamwe na gamwe nagitanze ntacyo uzamburana ni ukuri kandi pe wowe ihangane ureke kurira wumve mbese Wumve imbumuro ye, wumve n'ingi yanjye, mbese muri make, sibyo? Numero we. Numero. Numero. Kadomoro, ubwo murihangana kuko ibintu byababayeho nanjye byambayeho, kandi nje papa yapfuye nanamuzi. Ibintu byo kurira nta na hantu byirabageze. Akira icyo umwanzisha mwebwe ibintu byo avutarimo bikokora buriya rugira ngo ni uko isiko yapfuye, buriya mwagize amahoro. Hagiraga ibyago iyo ari umugabo wapfakaye, nayo ari umugore iyo ari wapfakaye nta kibazo. Akira nawe soma sha. Uriya Kadomoro mva nkubwire, Kadomoro urabizi ni wowe mfura isiko yari afite. Urabizi nyoko arashaje, ariko nanjye ibyo muri gucamo njye nabiciyemo kera, nabiciyemo je papa yarafu ntabwo nari muzi, na mama asigaye yagiye mu Bugande nta n'uwo nzi. Si ubundi nyoko ari hehe? Winsiga papa we, winsiga we, papa we, papa we, ntabwo wansiga we, ntabwo wansiga papa we. Papa we, papa we, papa we, ntabwo wansiga, ntabwo wansiga, ntabwo wansiga. Nyirabutarura we, nyoko ari hehe? Nyoko ari hehe? Shashiri wanjye rero ubu uje kundeba ariho naringiye, gusa ntabwo mbonye umwanya wo kugira ngo tuganire. Gusa umugabo Nyirabutarura ukuntu yagubwa neza kurusha Nyirabutarura. Uzi ukuntu yari umugabo w'ipfu, abantu bazima nibo bagenda, ariko niyo nzira ya twese disi. Niyo nzira ya twese. None niba ugiye nanjye reka nkureke nanjye kugusuhuza. Ntabwo uza se? Reka njye kubibwira mu rugo, nese buriya barabizi, babizi baba babimbwiye. Nanjye rero umugabo niwe wabimbwiye. Nanjye reka njye kubabwira ndebe niba turaza. Nyaruka nyaruka, nari nkiri kwitegura. Urakoze. Yego. Sibyo? Sibyo? We banza ubyikirize neza n'umutima. Ntabwo biri kunco. Oya, ihangane witwe kwihangana wanditse muri Bibiliya muri Yakobo. Sibyo? Kwihangana ngo bitera kunesha, sibyo? Kandi kunesha kwawe nuko ngiye nawe nidufatanya turanesha, sibyo? No kurira kwawe ukureke. Mbese ndashaka kukubona mu mujya muzima, witware neza, wumva unyishime nyine, amaraso ganjye gahure nagawe gatemberane mu murongo muzima, sibyo? Erega nubwo bavuga ngo urashaje, ndagushaje cyane, sibyo? Bitotuma nyine ngagucya ngupfumbase, bitotuma ndagupfumbata, sibyo? Buriya rero kubera ko ukomeje kugira agahinda, sibyo? Reka ngushyire kwa tuno turere, buretse ngushyire kuri tuno turere, sibyo? Sibyo? Kugira ngo wumve utuje, nanjye ndaba ngujyanye iruhande, mbe nyine mbese mbe ndi kuguhumuriza, ubu ukumva ko nda kibazo wagize gikomeye, sibyo? Ihangane ndambaraga zombi, sibyo? Oya yeguka. Oya. Ahaga koni katari ndahahagaze, ntushaka kujya uranjumbagiriraho. Oya ndakibazo ubwo mugongo ndagufata ndagushegeka. Eguka. Oya ihangane. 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 Injira. Oya kandi rero nawe wabwire. Wowe niba wicaye aho ku gishuguri. Nyokariyesha. Nyokariye. Mama yajanye na Mbagwe. Bariye. Nabonye binjiye mu nzu. Baba we. Kadomo. Kadomo. Ariko suri mu bikirugu cyenguza hano uri kwikanga igikwari iwanje. Nyine narindi kureba niba ndabantu bihangana. Si bagutwaye iki? Hava ariko nawe. Uretse kandi. Ariko nawe ntabwo ndaca umugabo wanje inyuma reka abanza n'iminsi ngahe mbigamira ariko. Menya ko ngukunda. Mbaho nawe. Maze iminsi 3 ndi hano. Ndi kukiriyo. Ndanze ariko. Ndanze biracari vuba ndakarandeka nawe. Mbaho ariko. Nose ngukuye imbere uri gusepfura. Ngira ngo byibuza urashaka ngo nguturishe. None tugeze hano uwo manura iyo jipo. Ariko ndanze ndeka nawe. Nyamara ushaka ngo kihangana. Reka niyamazigamira mani mbaho ariko. Mano nico gitenga. Mbaho nawe. Yakora nawe bitagezera. Mbaho nawe kunkoresha amahano. Wowe ihangane ngenda ngewe nzajya ndanaza ngo. Ndanze ariko. Nuzunzaniye ubusa. Mvimbe ariko mvimbere. Mvi ruhande nawe. Gojo. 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 Kadomo. Simwamuri kuvuga ngo nyoko yapfa akayira. Kadomoro haguruka. Haguruka. Haguruka sha. Haguruka haguruka. Sha nyoko ni umugabo we. Agoreka gukorora mu bintu birakomeye. Ngo sha. Ufite imyaka ingahe? Ajya muri kuvuga ngo nyoko yapfa akayira. Yapfa. None ko mbagwe mbonye ari kumubebeza muharara mu gikoni bambaye n'ubusasi ubwo biramuririwe ziko ari kuba ngo yasambanye ndabizi. Mbonye bari mu gikoni mbonye n'amabuno gambagwe ndahengereje ndabibona ndabizi. Dore bari mu gikoni nimwo bari akoreka gutuzasha nimba nyoka ari kwigwanaho ntabwo wahita winjira. Nimba nyoka ari kwigwanaho ntabwo wahita winjira. Ubasha munohonosha. Dore uwo mwana zira. Reka guhubagurika sha wacana. Ajya nyoko ajya uhuje isiko n'uyu nguyu na. Kumuramo. Umeze utera. Kome. Ndi gusoma iki? Urakoze. Sibyo? Mbonye sari. Ruba. Hageze bambwira ngo mbagwe mwarabanyira. Oya n'umugabo wanjye turacyari kumwe. Muracyari kumwe wo n'ambago. Uwo mwana wanyu usagize hehera. Ari mwajya mwamujanye kwiga ku kihe kigora. Uzi ko nageze kure. Nuhajya. Mbonye ari hehe? Hari ngenda kuvuga ngo ndego. Nyine umva nkubwire. Kuba nguzanye hano Umugabo wawe yari inshuti. Kujaja murafatiranye umuntu ngo mumufatiranyirize mu bibazo. Ariko reka nze nkubaze, waba urazungura umugabo wanjeho, wazungura aka kanya? Reba bari abana banje ukuntu birambitse hari imirambo. Nje ndakubwiye ngo ndeka mingamira mva imbere. Uretse ariko nawe. Ndakubwiye ngo ndekura ariko. Umva nyine. Wa mugabo we ndekura. Nyine umva Nyirabutare. Nyirabutare umva ngubwire. Nkoresha amakosa utankoresha amadego. Migamira. Uretse ariko uretse. Mwaba wose nareba undi mugabo ubwambureka. Migamira se. Nyine reka Ndakubwiye ngo ndeka. Nyine umva uretse. Ariko mbendetse iki? Nyine we reka ngubwire. Tuza. Nakubwiye ngo nta ndwa n'amarira y'umugabo wanje garigamba mani ndangiza nkoragoma hano. Nkoragoma abana, nkoragoma abi. Simaze iminsi itatu Migamira. muri saro. Iminsi itatu sinarakubwiye ngo ugume hano iyo uje ejo wagenda iwawe nta wawe ufite. Umva ngubwire. Mika ndakwiyamye ndekura uvuga utamfasheho. Kadomo mama wanyu ari. Harya simuzi ko Nyirabutarure yigeze kuba marene wanyura. Nyirabutarure mwabanye mu bintu bigoye ariko twabanye mu bihe bibi mu byiza, niyo mpamvu nanjye naje kumufata mu mugongo pe. Hari uturimo rero umutware yansizemo ndi gukora nibwaye ntwaye ndabareka nanjye. Harya umwana wawe si umugabo wa Nyirabutarure si papa wa Kadomoro wa mubyeyi muri batisi. Kubera iki? Uriya mugabo yarabyaraga rero. Cyane ni umugabo w'imfura. Abantu bose hano bifuza ko abana babo bababyara. Umugabo wawe muraca abana mbago. Turabana. Aragukundaga. Cyane turakundana. Gaho mugenda mureba ibintu biri kubera mu gikoni. Ntago nyoka kiri umupfakazi sha wa mugabo. Ntago nyoka kiri umupfakazi. Wishinyagura aba bana sibyo? Dore ndatembagaye aho munyihangane nasinze ariko munyihangane. Ntacyo bitwaye. Uzamashaka gusenyera umuntu ariko umuntu ngo aripfakariye uhise umusamira hejuru suzi ndigiki uzimeze nte uzinteye. Oya uko waba umeze kose Migamira wawe twari tubanye. Yewe uko waba ugenda kose ndemera ngende ngaho. Ukundataho ibyo kumugabo wanje mwari mubanye singamusanga. Migamira uretse mwishe system nzima. Mbabarira ndanze ndiyizeye. Akuwa mugabo ndakwanga ko kujya kunkorera ku maguru. Abana bawe nzagufasha kubishurira ishuri. Wabishurira wareka ntabwo ari byo nkubwiye. Ndabwo mu nzu yawe hazaburamo kawunga. Hanyuma se bigatuma ntanga amagaraganje. Amagaraga ukunda hano ndagatwara hari kugira ngo akababaro kawe gatuze. Ugabo buraya gusa. Dore ndagiye hara mu gikari. Nyirabutaru. Oya ntabwo bari hano mbonye mu cikoni bago yambaye ubusa ako nibwo bwa nabona amabuno y'umugabo wawe. Ntabwo naringaje. Cyangwa buriya hari utuntu yari ari gukora. Bo bari mu cikoni bari bonye bambaye ubusa sinzi ibintu barimo. Mbagwe si umugabo wawe. Mbagwe na Nyirabutarure mbonye bari mu cikoni sinzi ibintu barimo. Mbagwe na mama w'abo bana bari mu cikoni. Ahubwo narangiza ngo bayahise agatwiki. Nyirabutarure! Mbagwe! Goja. Cyangwa wowe ibintu byahimbireka kuba ko yapfuye ni muri gutuma mu mbambaza mwambugamo. Abantu bari gusambana abandi ise yagiye none nanjye bari kumbambaza. Izikoraga rutari papa sha. Ni muri gusambana mwapfishije mwangiza mukaza kumahanya jewe. Nje ndakubwiye ngo mbabarira. Ndakwiyamye. Mbagwe! Mbagwe! Mama! Mama! Ariko yemo ko mu byukuri abagabo nk'aba ngaba mubakuraga he? Uzi kugira ngo amfate akira mu nzu ku ngufu ashaka no gufata ku ngufu nipfakariye vuba vuba kakanya muri izi minsi narangiza tuburizo bwahari bazabukene. Ma aka gasore kari kajya gusimbura papa mu buriri. Mbabarira undeke ubu ngubu nsigariye kubona byari kuruta nka jana naswa ukagira n'inzira koko ntazo n'umwana mbyaye wumve wanyurira. Nanjye mfite umugore sibyo noneho ngiye yari ari gusepfura ndavuga ngo ari gusepfura ari kumwe n'abana bereka musore muzane hano mwicaze kwa tuno turere abatekanye kandi koko umugabo muzima nutabara. Mwatabaye umuzana muno ushaka kumukorera ibya mfura. Madamu ni ukuri nda pe uri mwiza. Genda gafite ubuntu bw'uburayi. Madamu winduza. Mbabura. Watabaye nabibonye. Umugabo agiye gufasha abantu bagize ibibazo. Kandi ndanabibona pe. Nubwo nigeze mubwira ngo ntabare. Naka kagenda. Madamu ni ukuri nagize umutima mwiza. Ntabwo nze gutabara. Bagwe! Karame. Wavuye mu rugo umbwira iki? Kandi usubize ijambo ku rindi. Ntituvugane nabi. Sinshaka kuvuga nabi. Nari mvuze ngo nje gutabara. Kwa Damascene ari mu mwanya. Ariko aho kugira ngo mujye murateze umutekano muke mu ngo z'abantu mwagumaga mu ngo Mukecuru, zanyu. wavuze ndaceceka. Tuza. Kuvuga umubabaro wanjye Madamu nawe. avuge Mwamuza abo akubaze mwashakanye uko uko bameze ko ari abanyera warunzoboye. mwajyaga murabagumana mu rugo. Mubashore mu ngo z'abandi kugira ngo baze kuzisenya. Ubu sinari uko unsengera. Karame rata Mbagwe. madamu, karame. Mbagwe! Karame. Sarwa n'umutima utuje urwagwa, sarwa n'umutima ukeye gapfigisi. Uwiteka niwe uzi neza uko navunitse, azahera kwambabare. Kubita urwagwa ukiriho, ikuzimu nansi nibayo, bahirabo. Iryo joro. Nkanyita sha. Mukurabura. Ugeze ku. Koko mana yanjye kuko Ramazani. Bigega wambyaye. Ramazani. Ruba. Kuwajojeye. Uriya umuntu haguruka se. Nagusuzugura nawe uzamusuzugura. Kuko ndawandika mwandika njyaga iwanyu nje wandika. Ko aho bakura umusore, kuri umusore w'inkorokoro, izo nzoga zizakugeza ku kigo. Rekera. Zana. Ramazani. Rekura. Ramazani kandi ndaguhanyuka Ramazani. Wandika wandika. Siruba. Abantu bari gupfa bagapfa bakagenda bakabeshya ngo bapfuye, abantu ugasanga bari gusambana. Yawe. Ibintu biri kubera nk'iyi si n'agahomamunwa. None se ubwo bivuze ngo uraguma aho ngaho gutya uryamye hano mu rutoki? Ramazani. Umuntu w'umusore. Ramazani. Reba uva kwa uzi ko utagiye gukira iyo joro. Utagiye gukira iyo joro kwa Nyirabutaro. Kwa Nyirabutaro se Nyirabutaro ntabwo uzi ko yaroze wa muhungu duturanye. Nyirabutaro re umugabo wese ubizi ko yakindutse ejo bundi. Yapfuye nabyumvishe ariko nk'ibyo twebwe ko n'umuryango wacu tutumvikanaga se. Reba Nyirabutaro ubu niyo ndi kuva rero. Ihangane nyine ngaho haguruka. Mbabara mva neza ubuki sibyo? Stop! Nakubwiye ngo iki? Nyine nari nje hano nje. Uko mfite inguti ikomeye ntabwo yaragiye kuyitandura. Mukecuru twubahane nawe ntabwo woroshye. Twubahane. We se aroroshe ahubwo wowe uroroshe. Mbagwe! Karame. Wavuye mu rugo umbwiye ngo iki? Nari nje gutabara. Mbagwe. Ukwinde kuba ngo ntabwo noroshe se ahubwo nari nabana nawe njyewe. Nje gutabara. Sibyo? Sheri ndapfukamye Sheri ni ukuri ndapfukamye. Ni ukuri kw'Imana. Ndanikintu. Iyo ntoki. Manura. Basi ndapfukamye. Mbagwe. Karame. Ndi igiki cyawe? Ubu urwo wajya kumusesera mu maguru tubitse uwo mutwe. Ndanubwo nigeze nangura hope, ndanubwo narebye aho afite igikuti ya kinini ni ukuri kw'Imana. Ndanubwo nakoze umusabye imbabazi. Ni ukuri Sheri ni we ngundaga, Imana yakumbaye ngukundaga. Karame. Mbagwe. Karame. Nyine hari igihe umuntu akoshaga. Nyine. Mbagwe. Dutahe. Mbagwe. Karame. Karame madamu mwiza w'ikibongo Imana yambaye ndabati mwana mbaye umugore ndi kumushima. Nijoro wambwiye ngo iki? Nakubwiye ngo hindukira umbwira ngo iki? Muje kunyogoza utujumba duteke muhagaze nk'abaje pe muri mu Mbagwe. Karame. Nijoro nari naniwe. Wari unaniwe. Mbagwe umunaniro wose uje kuwutura uyu mukecuru. Wenda reka tujye mu rugo tubiganireho njye nawe. Urongera kumfata ndakwereka. Kadomo nkojya gutasha kunyoka ariko wabwira murashaka kuntubwira. Umugozi nituje gutaha ugafata mama ku ngufu. Uje kuzana amazi bikoko. Reka dutahe. Ndaje Karame. Ni igiki wamburanye ku buryo ujya kubirigita muri izi ngutiya z'uyu mukecuru? Utazi umukecuru usabwa nicyo ufite. Mbagwe. Ariko wenda n'ipantaro yanjye iri guto. Reka dutahe mutahe nzibana. N'ubundi ndiyizi. Mbagwe. Urukunde rugobanuka. Kandi uyu mugabo wawe uhita umurobanura umukure mu bandi bagabo nta mugabo murimo. Banderanya njyewe nawe. Kumfata. Njye nawe. Mbagwe ntiwongere kumfata. Parido. Rekura. Basi none reka ngwegere. Mbagwe rekura. Nyirabutarure haguruka. Nyirabutarure ubu niyo ndi kuva. Hagira ngo aya ni umuramba ni ukuri kw'Imana waya n'urudomoro. Ukora amazu. Ngaho ushinga amaguru. Hajya Mbagwe rwa murima gwe niwo waguhinze. Iwa murima Mbagwe ni njye wawuhinze. Nasi Mbagwe urabizi ko aka kanya isimbuka njye mbonye Mbagwe ari gukora. Nta nubwo bishoboka. Yakoze iki? Subize ko Nyirabutarure yahombye umugabo we. Mbaga umuntu utekerezaga ari kwirirwayo ari kugira ngo ari kubafasha nje ndabibyibonera n'amasonje Mbaga ari gusambana na Nyirabutarure bari mu cyumba cy'umugabo. Ari gusambana na Nyirabutarure? Urugo ari guhora arasa nkaho ari kubahendahenda ari kubahozahoza murere kundi umusanga Mbagore nawe wishyura mugabo kuko uzi kuba ari gusambana. None se ko Mbagwe nzi ko afite umugore we sinzi ko afite muhozara. Ndekuza. Ndekura. Mbagwe! Karame. Oya mbabarire. Ndi umugabo. Mbwira ikintu ndi bugukorere nk'umugore wawe sibyo? Ngambwira nta kintu ndi bugutware. Ngukorere iki mugabo mwiza? Tugende mu rugo dusezerane. Hagarara umeze neza. Wumva utuje. Haguruka. Oya nta kintu ndi bugutware. Haguruka. Sibyo? Ndagukunda. Kamenyaga n'imyaka mufite. Birindukira Mbagwe. Mbagwe birindukira. Kureba ngagira ubwoba. Waje urafungura. Nusugiye kunyandika n'ubusa. Mbagwe! Ndabwo nyandika ubusa imbere bano bana bariko. Ni ukuri kw'Imana. Reka ijyanye nawe tujye kubikemura mu rugo sibyo? Ntabwo ushaka kwambara ubusa imbere y'aba bantu. Nyiherere nikubuzo nikuburira aha ngaha. Imbere ya mama we. Ogenda kagiye kwikuburira wowe ko bitamureba. Ni ingoma sheri. Kuva uyu munsi. Kuva uyu munsi nanjye ntabwo Mbagwe! Siba mvuge. Kanyemo. Fata mu mfuko uje kwahirira ingoma. Urongera kuvuga ndi kuvuga. Urambona. Ubwo ko ugiye? Agiye kwahira. Wajana nje nkava. Waje gutasha. Kuva uyu munsi. N'uyu munota. N'izi saha. Yego. Agiye kundema. Mbagwe. Ntabwo ndi gukina nawe. Kado wibande ku nkwi zumye. Wakubona wihombetse nawe mukecuru yabona ko worora. Uwakubona wihombetse ndibobona ndi umwana sibyo sheri. Uwabona yihombetse uyu Mbagwe. Ariko nawe kandi Mbagwe. Karame. Tureba. Uwo muhoza rero ntabwo wamwibye ava wanda kurare nje ndishoboye ndakura. Urahagarara? Ndakura ariko ndishoboye. Urishoboye. Shinguko. Sha. Tuve hano. Udaseba. Nje ngiye ariko ngiye mu rugo ntabwo ndaje. Kandi sinutaraye kurukuye. Wanda ku. Ndakura ariko wanda ku. Yego ko bambe. Haruba Rwanda kuri umusore. Man, Ruba, ngatuje. Kandi uzana amagambo menshi. Ntabwo ndongera kuvuga. Ibintu biri kubera mu mudugudu wagira ngo aba mu mudugudu bose n'abarozi. Goko. Uwandoze ntabwo yakarabye. Ni yakarabye koko yewe maje kubimbwa mu. Nabazo nimbwa. Oya, nimbwa wabwa. Ndavuze. Genda imbwa. Ndavuze ngo ndavuze tugende. Rumaze njenza apfa n'umugabo narwo ruzabe niyo naguye jewe. N'umugabo itaka ryose. Wamenya ibyawe uri kunyitambika imbere uzagera aho ngeze wewe. Izo ntoki zuzuye umwanda ntizongere kunkoraho. Uri madamu wanjye mukuru wabunda. Nta soni. Mbagwe nimugoroba barayimbwira ibiki? Nyine. Urongera kubirindura urwo rugo. Urambona. Nimugoroba natashe naniwe. Sibyo? Noneho sheri nimugoroba urongera kunkozaho izo ntoki zuzuye umwanda urambona. Nimugoroba wambwiye mbindukire ariko woba uretse. Koko nta soni. Wambwiye ngo mbindukire. Wavuze ndakureka ibintu bisigaye ibyanjye n'umugabo wanjye. Nimugoroba wavuze ngo mbindukire. Ariko hari wibagiwe kumbereye mu rugo. Noneho nimugoroba uvuze ngo mbindukire nari naniwe. N'umuceri naraguhashe. N'igitenge narakikuguriye. Mu gitondo wambwiye ngo ugiye he? Nakubwiye ko nje gutabara hano kwa Nyirabutarure. Waje gutabara pe. Wamesheje ishema mu bandi. Sheri. Wayigaragaje mu bandi babyeyi kuri umugabo wanjye. Tuzasezerana mu murenge ngiye nawe. Sibyo? Karashobora. Sheri ndikumva nshaka kujya. Bigaramo.